Mukazana umwana wanyu ababyeyi, mukaza mukamuvugisha. Dore turi mu gicumbi cyanyu ababyeyi, turi mu gicumbi cyanyu, turi mu gicumbi cy'abagore, cy'abakuru. Dore inzoga ngiyi turayibahaye ababyeyi, inzoga yanyu. Dore ntimukabure inzoga ababyeyi, dore dushyire mu mafunguro yanyu. Dore mu gicumbi ngaho dore. Dore ni mu gicumbi cy'abakuru, twabahaye inzoga yanyu, twabahaye twabahaye. Tuzo turi mu Nyampundu, umukecuru nyirabona ibitugu intare. Namwe mwese mwese muze mufashe umwana wanyu. Uyu mwana wanyu murimo muramubona ababyeyi, nicaye mu gicumbi cyanyu. Dore nguyu ari ku murongo, akaba atari mu gihugu, ari hanze y'igihugu. Ababyeyi bose murahagera, muhaguruke rwasamita imiryango igena rutoze rutoreye imyaguro Nyampundu, umukecuru nyirahumure nawe binega intare. Mwese ngaho nimuhaguruke. Niko ye yewe. Karame we. Uraho, uraho. Uraho muganga. Noneho nari mugutse, nibwo nari ngigasoza akazi. Yego rwose, ubu ngubu nicaye mu gicumbi, nagira ngo noneho ya gahunda yawe tuyikore neza, kuko umaze iminsi unyandikira, ariko umbwira ko tuzavugana, nkubwira ko nk'izi saha ariko tuzavugana nkagufasha ikibazo cyawe. Yego rwose, ni ukundebera ikibazo cyanjye rwose. Kivuge. Ukandebera uko bimeze. Kivuge nyine, ndi mu gicumbi, ngaho kivuge kugira ngo tugikemure. Kuva nagera mu Buholandi rero, muri iki gihugu ndimo, abantu bo muri icyo gihugu cyanyu b'Abanyarwanda bamwe batugendaho, bakomeje kugenda banega ibintu byinshi cyane. Rimwe na rimwe nkajya mu kazi bikanga, nkabona rimwe na rimwe ndimo ndazunga isereri nkikubita hasi, najya kwa muganga akabura indwara. Nkageraho noneho mu rugo iwanjye naho basa n'abadusobanyije. Umudamu wanjye nawe ntitumeze neza, dore mumaze hafi imyaka 2, tumara umwaka nabwo najya kugira icyo bakajya bwo gutera akabariro nabwo bikanga. Rwose mbona ari ibintu by'ibidayimoni. Ku buryo none tujya kure ku ngingo, nkabona ni nk'umuhungu turi kumwe mugenzi wanjye kandi ari Wajya kuryamana n'umugore ukabona ntibigenda, ukabona mbere ukamubona nk'umuhungu mugenzi wawe. Nkabona ni nk'umuhungu mugenzi wanjye cyangwa umugabo mugenzi wanjye. Nubwo akazi bakora, nuko rimwe na rimwe nkorera no mu rugo nkoresheje online, ariko mu kazi hari igihe nabwo byanga rwose, bakaba bashaka kumpuza n'akazi nkora, niba bashaka ko ngaruka mu Rwanda. Byaranyobeye rwose. Noneho rero ngira ngo nari nabikubwiye ko twagufasha, ntuze kuva online, kugira ngo iyo foto yawe nze tuze kuyifashisha, kuko iyo foto yawe nawe tuba tuyikeneye mu gihe udahari, ifoto yawe twayikoresha. Amazina yawe ninde? Noneho rero ngaho mbwira amazina yawe n'agace uherereyemo. Wambwiye ngo uri muri Buholande? Yego, ndi mu Buholande. Ngaho. Amazina ni Nsabimana Claude. Ndi mu Buholande. Inaha mu Rwanda ni hagana he wakomokaga? Inaha mu Rwanda numvise barahageze Nyamagabe. Nakomokaga ari Gikongoro kera. Ah, okay. Yego. Amazina ya papa wawe, igisekuru cyawe? Amazina ya papa wanjye yitwaga Karemanzira Jean Claude. Binasaba na sogokuru nawe. Sogokuru wawe, kugira ngo dushakishe, tuve imuzi tujye imuzingo. Sogokuru wanjye yitwaga Bisana na Michel. Nta kibazo. Noneho ndumva reka noneho nkutunganyirize gahunda zawe, iyo foto yawe ntiveho. Yego, dogita. Basameta imijyi tuzi rutarabira mpundu umukecuru uwo mwana yabavuga mu gihe ikibazo cy'ababyeyi mugabo ngo agire ubutamasimba ukagira mukamurebera. Karibu, karibu, karibu. Basameta imijyi tuzi rutarabira mukajya mugafasha umwana w'umuhungu, mukamufasha mukaza mu gicumbi ababyeyi, mugahaguruka mukaza mukajya mu gicumbi cyanyu ababyeyi, mukajya kuvugana n'uyu mwana, mukajya mumufashe ababyeyi, mukamufasha mukamushakira rwose amatsimbi byatuma twabaho twamaze. Mwese muze mu gicumbi cyanyu ababyeyi, mukaza mukamubwira. Mukomere ababyeyi, muze muvugane n'uyu mwana wanyu, umwana wanyu mukamufasha. Abana bacu urabona ko baramuhumanyije, baramuhumanyije. Baramuhumanyije ababyeyi. Yewe, baramuhumanyije. Yego babyeyi, birumvikana ko bamuhumanyije. Babyeyi rero twagira mumufashe kugira ngo noneho murebe ukuntu mwamufasha akava nawe akongera akagira akazi, mukaza mukaturebera babyeyi, mukadufasha akagira impagarike n'ubugingo, akongera agatunga agatunganirwa. Abo bagome babyeyi tukaba twabagira icyo tubakorera babyeyi, tukaba twabamwamururaho kugira ngo ababyeyi nawe yongere agire amahoro kandi agire amahoro meza mazima ababyeyi. Noneho rero Yego muganga we. Ntugire ikibazo. Turabahagurukije abakurambere bagiye kureba igisekuruza cyawe, bagere n'aho ngaho barebe baba baraguhumanyije, bagere no ku gisekuruza cyawe. Yego. Turaza kuguha igisubizo hanyuma y'iyi saha. Uraza kwihangana, sinzi nuza kuba uri ku murongo kugira ngo turebe koko ni bande bakoze biriya bintu. Ese kuko byaba ari amarozi, ntibwaba ari ubundi burwayi, cyangwa se abaye ariyo, ubwo nawe urabyumva, ni ukukuvura nyine ugakira, ukongera ugasubirana ubumuntu bwawe. Kuko abanzi bo ikigaragara cyo nyine biragaragara ko aho wakomokaga bene wanyu batigeze bishimira iterambere ryawe, ariyo mpamvu bashaka ko nyine utazahanga uronke, uzakimbirane ugaruka inaha ngaha muri Afurika, noneho isuka ikubone. Ibyo bashaka rwose pe. Rero ngaho nta kibazo. Ubwo nyuma y'isaha turaza kukuvugisha, ndaza guhamagara igisubizo bari bakimpaye abakurambere. Ubwo mu kanya bari aho ngaho iwanyu rwota amasimba, baba bageze ku Gikongoro, ahoze ari iwanyu ku Gikongoro. Urumva tuba dushaka kugira ngo turebe, dushobora no gusanga ari karande z'iwanyu nazo tukikoma abantu, ariko mu kanya byose turaba tubonye igisubizo cyabyo. Abantu bamukoze muga rwose, nimwongeragereze rwose. Oya, wigira ikibazo, humura, byageze aha ngaha birakemuka. Yego. Ntugire ikibazo rero, kuko none se ubugira ngo wowe wagiye kunshaka nta makuru umfiteho? Yego, nanjye nayahawe n'undi muntu wavuguye, ambwira ko rwose bishoboye ariko kazi kawe rwose. Oya. Nanjye mungeragereze rwose mubyeyi, nanjye ndabasabye. Oya, humura, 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 humura. Yego muganga we, ndaba ndi ku murongo rwose. Sawa sawa. Oya, ukupye nyuma y'isaha uze kongera turaguhamagara kuko tuba tumaze kubona igisubizo cyawe. Oya, ntabwo mva online rwose, ndaba ndiho. Sawa sawa. Sawa sawa muga. Sawa sawa. Mugerageze. Yego. Yego babyeyi, basabye ibijyanye n'utuzi. Ubu ngubu rero ibibazo by'uyu mwana bikaba bisa nkaho tubishoje. Ubu ngubu mu kanya araza kubona igisubizo cyiwe. Babyeyi barabikora neza, nta kibazo. mwese mwese muhaguruke muri bote mbasiba abantu, muhaguruke mugende mujya mu bindi bicumbi, turabahuje, muragenda nimugende.